iki ni ikimenyetso simusiga Imana yari yavuze, nanjye nagombaga kugukurira inkoni ku gishyitsi nkemanga kwa kuri Imana yantumye. Hano rero umushyitsi yaje, umushyitsi agiye gusubirayo iminsi yiwe iri guhera, ashigajemo umunsi umwe. Biturika biturike, upfapfe, ukirakire, ubaho abeho. Ni ubutumwa buteye ubwoba ariko wihangana ubwumvirize. Hano ni ukwimurwa k'ubwami bumwe no kwimikwa k'ubundi bwami. Rero ikimenyetso kimwe cyamaze kwibonekeza, kandi ni iki nyine, ni iki. Nta kintu uri bukore ngo bitangire bitaba, nta n'icyo uri bukore ngo bibuze kuba, ahubwo uhoraho niba ufite uko abigenza bikemera. Wumvirize neza rero ubu butumwa witonze, koko harimo nuzi ko nge nahanura ibintu horaho akambwira ngo ibi bintu bizaba, hama byajya gusohora nkabiyoberwa. Uhoraho yambwira ngo hari umushyitsi ugiye kuza i Burundi, niba uzabitanguriro ryo kurimbuka no gusenyuka kwa CNDD-FDD, hama noneho Imana ikanyima amakuru yo nabimenye rwose. Ndaguhumurije kandi ndagushimiye wowe wakanze subscribe ariko umushyashya, nawe uyikande ujye ubasha kubona ubutumwa bwiza uko busohotse buri munsi, uko Imana idushoboze cyangwa itubashishije. Ni ukuvuga rero hano hari ikibyimba kigiye kumeneka, hari ikirunga kigiye kuruka, hari ibintu bigiye kwibonekeza, hari ibintu bigiye kuba. Ibi rero byiteguwe n'abarundi n'abarundikazi. Ntabwo ari ibintu byiteguwe n'abanyamahanga, oya, ni mwebwe ubwanyu. Dore intara zizababazwa turazivugamo hano. Dore ukwezi kubi nako mukumenye. Dore ibintu mugomba kuba mwigengeseraho mwitwararikamo, nabyo mugomba kubimenya muri ubu butumwa. Kandi nta muntu n'umwe tubwiye ngo niba ugiye gucungura Burundi, oya. Burundi bwaratatse, Burundi burarira, Burundi buratabaza, bamwe baranapfa, bamwe bajya no mwibarabara, bamwe baranavuga. Nta muntu wigeze agaragara ko yacungura Burundi, ntawe. Niba hari nabyemanga, mwese mwadugije amaboko ko murushye, munaniwe, mutegereje umucunguzi n'uwabikora. Rero uyu ni umwana w'intama w'Imana Yesu Kristo, niwe ugiye kubacungura mu kuri no mu mwuka, nk'uko ari we nyir'umuntu. Izina rya Data rihabwe icyubahiro. Ugiye kubacungura ninde rero? Ninde muntu ugiye kubatabara muri aka kaga? Kuko igihugu kiri gusoma nturi, igihugu kiri habi, giparitse mu vezari, igihugu kiri kurira, igihugu kiri gutaka, cyabuze uwakibambirwa. Rero Yesu wakiguze, Yesu nyenecyo, Yesu utavuga indimi ebyiri, Yesu utitiranya amazina, Yesu utarapfukamiye ikiranga n'umunsi n'umwe, Yesu utihindukiza mu ijambo. Niwe wantumye ngo ntangaze ubu butumwa. Hagarara umenye ko iby'Imana yavuze byose bigeze ku musozo. No mpamvu nababwiye ngo mukurikirane ubutumwa bwiza, ubutarekura 3 kuri 3, 7 kuri 7, 5 kuri 5, ku Mbabazi TV 3. Koko iby'Imana yatunyujijemo byose biri kugira gute? Biri gusohora, kandi biri kwibonekeza ko bisohoye nyine. Hano rero uri maso aragabana kubaho no kuragwa igihugu. Noneho utari maso urisanga uri mu bibazo udashobora kuvamo. Koko niba udafite amaso y'imwemi ibintu ushobora no kubibona, udafite amatwi y'imwemi ibintu ushobora no kubyumva. Ariko tuje kubabwira nyine iby'uru ruzinduko n'iby'uru rugendo, nuko bigiye kurangira, n'ibihita bikurikira, n'ibiza kwibonekeza nyuma y'umushyitsi. Ibiza kwibonekeza no kuvaho kwa CNDD-FDD, ariko bigiye kunyura mu nzira zitoroshye, nakita nk'umubyeyi uri kubyara ava amaraso. Ibiza kubandanya n'ibihe, n'ibyiza nyuma y'ibibi. Abari kurira mugomba gutwenga, ariko abari gutwenga mwitegure kurira.
abari gukiranura mwitegure gukiranirwa, ariko abari gushoza intambara mwitegure ko ari mwebwe igiye kubandanya muri mwebwe nyine. Akebo wagezemo niko ugiye kugererwamo, kandi inshuro wagezemo wowe baragukubira. Uzi kureba aho uhagaze rero muri ubu butumwa tugiye kubandanya tuganira hano, ko ari ubutumwa bugomba kugukiza cyangwa kukurokora. Amen. Twebwe tukuzaniye ubutumwa bwo kukurokora, ariko we sinzi aho uhagaze. Umukama akumpezagire. Ikimenyetso cya nyuma Imana yari yavuze ngira ngo ni iki ngiki. Iki ni ikimenyetso cya nyuma, ariko kikaba n'icya mbere mu bimenyetso Imana yari yarampaye ko ngomba gutangaza ko Uburundi bwegereje umunsi mubi cyangwa ukwezi kubi cyangwa ibihe bibi. Ni umushyitsi Imana yari yavuze uzava mu mahanga ukomeye kandi rwose umwubahwa. Ngira ngo rero uyu mushyitsi itariki 12 yarashyitse. Ngira ngo rero ikintu abarundi mukwiye kwitegura ni iki, n'ikintu mukwiye kuba mureba ni iki. Ngewe ni Prophète Martin nk'uko bisanzwe, ntabwo navuga ngo uyu mushyitsi azanye impoho, azanye n'imbunda n'ibindi we ashoza intambara. Oya, ni ikimenyetso mu bimenyetso byavuzwe ko mu Burundi hagiye kubisaga, hagiye kuba ibintu bidasanzwe, hagiye kuba akayobera abahinga kuruta kari gahari. Ngira ngo rero ubu noneho isezerano ry'Imana muraribona mu marembo y'u Burundi. Isezerano ry'Imana umuntu wese ugeze igihe wari wese yasohoka akabona agacu kangana n'ikiganza. Ibi bisobanuye iki? Bivuze iki? Gutabarwa k'umurundi kurabonetse, kuraje. Ariko gutabarwa biturutse hehe? Mu maraso, mu marira, mu gahinda, igihugu aho cyari kigeze. Donc ubu butumwa Imana yabumpaye abantu ntimwabyumva, ntimwanabyizera. Noneho buno umushyitsi yaje, ubu noneho muri kubyizera, muri no kubyumva. Kandi ibi nge nabihanuye mwebwe mutaramenya planning zihari cyangwa se ibikorwa bihari, koko ibi nabivuze mu kwezi kwa gatandatu gutambutse, mbivuga no mu kwa gatanu, mbivuga no mu kwindwi, ahantu hatatu. Ariko mu kwa gatandatu niho nakoze ikiganiro cyabyo gusa, mbaha ibimenyetso bigaragaza muri uyu mwaka turimo. Ari ibintu mwebwe mwijya mu utaha. Oya, ibi ndi kuvuga nibyo muri uyu mwaka. Nimvuga ibyanjye nkasesengura, nkababwira analyse, nkababwira hazaba ibi, hazakorwa ibi muri analyse zanjye nk'umuntu yenda ufise ubwenge, nabwo nzagusobanurira. Ariko ibi ndi mu buryo bwo kubabwira nyobowe, shyigikiwe n'umwuka wera n'impano uhoraho yampaye, akampa ubutumwa bwiza no kurangurura ngo mbwire amahanga. Uyu munsi tuvugana rero, Uburundi bwinjiye mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu cyitwa ba. Uyu munsi tuvugana Uburundi bumaze imyaka irenze 10. Abadede bagiyeho, Nkurunziza arayobora, bagoma bategereje ko biri buhinduke. Kandi koko turamushimiye, yubatse presidence, ariko neva uyu munsi nta kiragaragara. Noneho abarundi bashakisha umucunguzi wacungura iki gihugu, arabura. Abarundi bajya, kandi abarundi namwe harimo nimvuga abarundi, buri abarundi murimo ibice bitatu. Hari abarundi b'abayahudi turi no kuvuga ibi by'isezerano bakabyumva. Hari n'abarundi bamuka kuri kiranga ibi bintu batabyumva. Hari n'abarundi b'imvi z'urutaru bagiye baturuka muri Kongo, Uganda, Kenya, Zambia, Arabia Saudite, Rwanda n'ahandi hatandukanye, bigahita byivangavanga. Ariko harimo abanyamasezerano Saprusi, ari nabo bagomba kuvamo umwimbu witwa Dawidi, ari n'abimana hanini igomba kubakaho bwa bwami bwa Burundi mwebwe mushobora kuba muzi cyangwa mutazi. Ntabwo rero nimvuga ibyo nge ntabwo mvuze abahutu cyangwa abatutsi, ariko muri mwe harimwe abantu mwuka w'Imana yabanyeretse no kurira narira. Rimwe abantu beza bahagaze nka cya giti kigororotse b'umweru dede. Ntabwo mvuze abaganwa, nimvuga abarundi harimo abitwa abaganwa ngo bahoze bayobora, bashatse kubaka nka bya bintu byo kwa Kimu muri Korea ya ruguru, n'indi miryango mwisi ivuga ngo umuntu yavukanye ngo ubwami ngo bahore bahanahana. Oya, simvuze abaganwa, niba munarimo Imana ikabaha umugisha,
ni nk'uko nanjye ntivuzemo. Ibyo ni uburenganzira bwawe. Noneho rero uyu mushyitsi ari mu bashyitsi bavuzweho n'Imana ko azinjira ku butaka bw'u Burundi, akakirwa n'indirimbo, akakirwa n'icyubahiro, akakirwa na perezida, igihugu kikamwakira, akaza muri misiyo nk'uko na Yuda yaje muri misiyo. Yuda inda yamusamye, yari imusamiye kuba ikimenyetso. Niko bimeze. Ariko mu mwuka wera, mu butumwa bwa Kristo bugizwe no kwigishiriza mu migani, bugizwe n'ibimenyetso, natwe niwe twamukaho tugomba kubabwira. Umuntu uri mu mwuka ibaraza kubyumva kandi anabitahura, anabisobanukirwa. Uburundi bungana gute? Uburundi bumaze igihe kingana iki? Mu marira, mu mubabaro, mu gahinda. Uburundi bwabuze igisubizo koko abiza ari bake se? Uburundi bubuze igisubizo koko habuze se ibihugu bikunda Uburundi? Oya. None se koko Uburundi bushobora kubona umugisha wabwo hakagira uwitambika uwo mugisha? Nta n'umwe mbona wakitambika isezerano ry'Imana. Nta n'umwe, nta n'uhari, nta n'uzabaho. Y'Imana ivuze biraba, yategeka bigakomera. Uhoraho ni Arufa ni Omega, mu bwenge no mu bujuju aratangurira Uburundi anabusoza. Ntabwo rero kandi mwibuke ko ijuru riratwegereye, riri hafi, akawa muririmbyi. Ni ukuvuga rero hano namwe ubu noneho isezerano rigeze, indigeze mu mvuka. Ubu turi mu mezi 8 yo kugira ngo indivuke. Ni ukuvuga rero indi iri kuvuka hitegurwa iki? Haba hari aho igomba kuvukira, haba hari ibimenyetso by'uko igiye kuvuka. Nyir'ukuyitera aritegura, nyir'ukuyibyara aritegura. Ariko abaturanyi ntabwo bitegura, ababanyi ntabwo bitegura iby'iyo nda. Hitegura uwibungenza, hitegura uwateye iyo nda, hitegura n'igihugu cyashyizeho organization y'uko ababyeyi bibungenza bagomba kwibaruka. Ibyo nabyo ni ijuru rero ryateganyije ko iri sezerano rigomba gusohora. Rero isezerano risohora hamenetse amaraso, havuye amaraso. Ibyo ni ngombwa. Amaraso agomba guseseka kugira ngo indivuke. Buno rero tuvugana nta bushobozi na bumwe bwo kurinda, guproteja, gukingira, ubwo nta buhari. Ngira ngo buno za mpinja zavukaga iminsi itageze, hari amamashine azibundikira, ari mu kaga. Ngira ngo buno ibiziga byatangiye kunuka, ni akaga. Ngira ngo buno umuyaga nkuba ntawo wabona, ni akaga. Ngira ngo buno amazi ntayo wabona, ni akaga. Buno n'abarebaga ubu butumwa uburangiza ni kwa kundi avuga ati ndarya umutima amenyo nacaginze ku mahera menshi, cyangwa se ni Imana nyine ntibura uko igenza umuyaga nkuba wawurose. Ariko ni akaga. Buno rero tuvugana ikimenyetso mwari mutegereje cyasohoye. Ikimenyetso gisigaye n'umuntu nababwiye ugomba nawe gucikana, kuko nawe arahari. Kindi kimenyetso nababwiye kigomba kwibonekeza cyo cyarasohoye. Navuga ngo umuyaga ugiye guhuha, icyo kirimo. Nyamugigima icyo cyarabaye. Hama rero kuvuga ngo abadede nabo ngo bumva buno butumwa ngo bakitegura iki? Ko nta muntu wita. Ubu se imyaka mumaze mwiteguye Kristo uhagaze neza ko mutamwitegura ngo mumenye umunsi n'isaha? Yesu ngo zabatugura nk'umujura. Niyo mpamvu n'ubutegetsi bw'abadede ndetse na Neva ntabwo Yesu ushobora kumwitegura ngo arazana aha oya. Ibyo ntibibaho, nta nubwo bishoboka. Iyo utagiye mu murongo w'iby'Imana kugombamo, ntushobora kwitegura Imana ngo umenye iyizanana. Uyu mushyitsi rero wavuye mu Butaliyani ni umushyitsi mugomba kumenya ko kuza kwe no gusubirayo kwe ni amahoro n'amarembe. Ariko akimara kugenda ibiza gukurikira mu bitegesha abiri, kuko ni ubuhanuzi bugomba gusohora butari buhagarare. Kandi byose ni ibisurira nabi CNDD-FDD, kandi ni nawe yabigizemo uruhare rwo kumwakira.
ntabwo rero hano ndi buvuge ngo hari icyakorwa ngo ibintu ngo bikajya mu murongo, ntacyo, nta gihari. Ahubwo ikintu gihari ni uko umuntu yahagarara ku munara we agafata izamu rye, muze kumva imburi mbaha muri ubu butumwa, nubwo atari njye uyitanga ari Kristo. Muze kumva imburi y'Imana muri ubu butumwa, nimumara kuyumviriza mutegereze ibigiye kuba. Inkuba zigiye gukubita, ibiturika bigiye guturika, abiruka n'amaguru mugiye kwiruka n'amaguru, abatabana mu bate, abatabagore mu bate, abava ku kazi mukaveho, abatari butonde ntimuzatonda, abatari bujye ku ishuri ntajwo muzajyaho. Hano hagiye kwibonekeza isaga, ibimenyetso simusiga by'uko ikigomba kuba kigomba kuba, kandi kiri bube ntawe ukibuza kuba, kuko ni mu murongo w'Imana. Ngira ngo uri kuntahura, uri kunyumva. Rero niba Imana igiye kwimura ubwami, zinahanuye mu kwezi kwa gatandatu, ukwezi kwa gatanu no kwa karindwi, mbabwira umushyitsi uzaza mu gihugu cy'u Burundi nk'ikimenyetso simusiga ko hegerejwe wa munsi navuga mubi, ko hegerejwe kwa kwezi kubi, ko ingoma ya CNDD-FDD mu bimenyetso bizaranga, bizagaragaza ko irangiye, kandi kurangira kwayo si kwiza. Ubwo ni bijyaniranye n'ubutegetsi bwa General Neva Evariste Ndayishimiye. Ngira ngo rero buno itariki ya 12 itambutse turi 13, niho mwagiye mubona wa mushyitsi Imana yari yaravuze ko azaza. Ngira ngo niho mwaba mwabibonye neza ko yinjiye. Yesu Kristo nashimwe cyane. Ngira ngo niho umuntu wese, bamwe banyandikiye, bandi barambaza, bamwe bazi ko nta nabibonye. Oya, nabibonye. Yaje n'indege y'Etiyopiya, yakiriwe ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, rwose mu kirundi cyiza. Rero namubonye, sina ngombwa ko shyiramo amavideo yiwe hano, ariko binabaye ngombwa ari igihe umuntu yabaye bashyiriramo. Ndagaruka rero muri ubu butumwa bwihutirwa kukumenyesha no kukubwira ngo hageze, harageze, kandi ibi birihuta, ibi birihutirwa. Buno ubuhanuzi budakereswa, n'ubuhanuzi ukwiye gufata, ntubonenge ntunumvege. Hari igihe umuntu ahanura ukanariza, ukareba isura, ukareba iki, ukareba igihugu, ukareba. Oya, njyewe nkubwiye ngo ni ibintu udakwiye kuba ukengeraho n'akantu na gatoya, kuko uyu mushyitsi y'intumwa ya Papa yavuye i Vatikani. Nari narabibabwiye, ndababwira ngo mu Burundi ikimenyetso muzabona cyihutirwa, hari umushyitsi uzava mu Burayi. Kandi iryo jambo nararivuze rwose n'umutima mwiza. Sinavuze Amerika, navuga ngo hari umushyitsi uzaza uturutse mu bihugu bya kure. Uyu nimumara kubona yakandagije ibirenge mu gihugu cy'u Burundi, muzamenye ko igihugu cyinjiye muri situwasiyo idasanzwe, ariko nanone kizaba kiri kurwana intambara ya nyuma yo kugira ngo kigaragare nk'isezerano risohoke. Nta ubyara atavuye amaraso, nubwo waba ubyara inda y'umunsi umwe, nubwo waba ubyara y'ukwezi kumwe, nubwo waba ubyara y'amezi 3, inda yose umuntu yibungenza, yaba yujuje iminsi 90, yaba itarayuzuza, yaba yuzuza amezi 9 ataruzura, nta ubyara atavuye amaraso, ntawe. Icyo ndakiguhamirije. Rero n'u Burundi ntibushobora kubyara butavuye amaraso. Iryo sezerano ryasohoka rigasohora nta maraso avuye. Ntabwo nzi Bibiliya ivuga mu isezerano rya kera n'iry'ubu ikintu cyose Imana yagusezeraniye, ngira ngo wakigezeho uvuye amaraso. Kuva amaraso rero kuratandukanye. Hari amaraso ava akagaragara akaboneka inyuma, hari n'amaraso ava mu mutima w'umuntu. Nk'ubu Abarundi bamaze igihe bava amaraso, ariko atari mu buryo bwo kwicwa kundi, ahubwo nuko ntibigishoboka ko yariha inzu, ntibigishoboka ko yakideplasa, ntibigishoboka ko yagenda mu muduga. Doke
hari uburyo umuntu ababara n'ubundi akaba ari kuva amaraso. Buriya Yosefu nta maraso yavuye, ariko yari ari kuva amaraso. Ntabwo ari ibyo binzinduye gusobanura uko isezerano rishobora kuvuka cyangwa ntirivuke, ariko nzinduwe no kuguha umucyo no kukwereka inzira n'umurongo w'uyu mushyitsi akarambara agiye gukwega kandi nawe atazi. Kuko hari igihe hano tuvuga ibintu, ntabwo umushyitsi azanye impoho mu gikapu ngo nahava ngo arasiga ateze gerenade ziturike, byumvwe nabi mwemwe. Ntabwo umushyitsi azanye abantu bari bwicare mu gihugu ngo asiga bahaye amahera ngo nimara kugenda mutere kudeta. Oya, ntabwo uyu mushyitsi ari buvuge ngo noneho ngo hari abantu turi gukorana ngo bari buhirike CNDD. Oya, ni ikimenyetso. Bakubwiye ikimenyetso, Yesu yaravuze ngo inkoko itarabika gatatu uraba unyihakanye. Ayabwiraga Simoni cyangwa se Petero. None si iriya nkoko wagize ngo iriya sake yari ibizi? Hari ikibazo kindi yari ifite? Yari niyanditse, ntiyabyananditswe ngo bakubwire ngo niyanaka. Ku rukiko se habaga inkoko itarabika kangahe? Gatatu. Yesu aravuga ngo umuntu turi buhurize ku intoki. Hano niho Burundi bugeze, niba utari kunyumva neza niho bugeze. Umuntu ndi butamike, umuntu uri busome kwitama. No kuvuga hano kandi ikinjira ubucyo cyamaze kwinjira mu murongo navuga w'urugamba rwiteguye inkundura. Akayobera abahinga noneho kagiye kujya kayobera abahinga. Za komedi ziraza guhagarara zo muri ninde. Njya numva indongozi zimwe na zimwe zivuga ngo abantu ngo ababajaje n'abamotari ngo bagikuzimu, ibintu bisa n'amakomedi nyine. Ngo Barundi bose harimo ngo abenshi n'abasuma mu kazi, hakabura umwizigirwa cyangwa umwizerwa. Bunari bugaragare rero. Ngira ngo rero mu murongo umwe n'uwundi, Mungu asifiwe sana, hagiye kwibonekeza kwisezerano ry'Imana risohora. Hagiye kwibonekeza kw'Imana ishyira mu bikorwa ibyo yagiye isezerano. Nta kindi gitegerejwe, nta n'ikindi kiri buze mu bimenyetso Imana yavuze. Kandi nimbabwira, nababwiye ko jewe uko nteye, je nitwa Habiyambere Martin, ndi profete, ndi umuhanuzi, ariko sinjye uri muri je niwe muhanuzi. Nta n'umuntu n'umwe hari aje njya mbwira ngo nguhamagare ngo oya. Sinjya nkunda no kwitaba abantu hajya, kubera ko biragoye iby'imwemu byumvwa nabi mwemu, kandi byiza ko byabazwa nabi mwemu nanone. Murantunga rero, mbiseguyeho iyi ni message, ubu ni ubutumwa bwiza bwera bweranda Imana yampaye ku gihugu. Ababyumva amena, abatabyumva amena. Nta muntu mpata, nta muntu ntegeka kugira ngo yumve ubutumwa bwiza. Ariko ndagushimiye, hano ngiye kubabwira ibyo mugomba kwitegura, ndetse n'uku kwezi ibigiye kuba no mu gutaha kugeza mu kwa 12 turabibarira ku ntoki. Nubwo byose ntari bubirangize, ariko bikeya by'ingenzi bijyanye n'uyu mushyitsi ndabivuga byo mbiheze. Kirika iminota imbanye mikeya, ariko nyemerera twubaha uwantumye tumusenge, ari we Data, hama Umwami Yesu nawe abishimirwe waducunguje amaraso y'igiciro. Mwuka wera aze kukutangurira na gusoreze gukurikirana ubutumwa bwiza. Ndagushimiye mwana w'intama w'Imana Yesu Kristo, niwe wavuze ngo nitutavuga n'ibiti n'amabuye bizavuga. Niwe wadusezeraniye uratubwira ngo nimunaceceka n'ibiti n'amabuye bizavuga. Hano ngiye cecekera imbere yawe wowe uvuge, kandi abo mbwira sabanjye ahubwo nabawe. Uguteza amatwi umurokorane nabe nka yandaya yitwa Rahabu warokoye. Uguteza ugutwi umukizanye n'imbata n'umudendezo. Ngaho rero ukize igihugu cyose, kandi uduhe kuyoborwa n'umwuka, kandi utuganze udutegeke utuyobore, mu izina ry'Umunyanazareti, amen. Mugeni wa Yesu witegure, ari hafi yo kuza kukujyana.
mu byicaro byiza byo mu ijuru yateguriye abamwizera bose. Iyo umugeni amaze kwemera umukwe, abazi ko ari we bazabana iteka. Ngira ngo mu Burundi naririmbiye indirimbo nubwo yenda ari iy'ikinyarwanda arimo abatayizi, ariko nakubwira ngo mugeni wa Yesu, mugeni wa Yesu witegure. Yesu ari hafi kuza kuroranya no gutwara umugeni. Hano rero tuvuga ibintu bamwe bakabyitiranya na politike, abandi bakabyitiranya n'ibindi n'amarari n'ibindi byabo. Oya, kandi mpumuriza abarundi nanone bagiye bambwira ngo ngwasha ngo CNDD-FDD yakurikiranye ubutumwa bwawe, ngo baciye ngo igihugu bacyubaka, ngo amabarabara ararinzwe, presidence irarinzwe, sinzi n'ibindi nagiye numva ngo no mu kirere umutekano wakajijwe, mu mazi urakazwa ku mpamvu z'ubutumwa nge natambukije. Yego nabibwiwe n'umuntu urenze umwe, barenze 10, icyo kintu bakimbwira ngo aha ngo nge nitonda mu byo mvuga. Donc musa naho mumbwira ngo nkwiye kuvuga ku buryo bo batanamenya ibyo navuze. Oya, nta muntu wakitegura Imana ngo agira hayifatira. Mbayeho nzabaho, nta muntu wakitegura Imana ngo agire aho ayifatira. Farawo yarwanye na Musa, noneho Musa abwira Farawo ati Imana irambwiye ngo barekure. Noneho Farawo abwira Musa ati iyo Mana agenda uyibwirize duhangane ntabwo ndekuye. N'abadede nuko bameze rero, ntabwo ushaka kubabwira ngo nimurekure ingoma, ngo igihugu mu gitange, ngo Imana yambwiye ngo urimo urahanura. Oya, noneho ndi n'umunyarwanda, n'imibanire yabaye mibi hagati y'u Rwanda n'u Burundi. Ubwo urumva ibyo bintu wabivuga ukabikora, uri mu mubiri akakwizera. Ibyo bintu byitwa ko natumwe n'u Rwanda, nk'uko harimo n'abambwira ngo harimo abagore, harimo benshi ngo bari kuvuga ku Burundi. Oya, abo bantu bose ngewe mbazi ibyanjye n'agatwe kanjye nzanabazwa ibi kira mutu na kikapu cyake. Nta muntu dusangiye ubu butumwa, nta n'uwo wari wabona yicaye hano ari kuvuga ibi ni ibyanjye. Noneho nubona cano cyangwa se TV, uyu munsi batumiye Bosiko araje avuze ku Burundi, ejo batumiye Jeanne araje avuze ku Burundi, ejo batumiye Bukuru Bishop avuze ku Burundi. Ibyo ni business. Ngiye hano rero ngira ngo nta mutumirwa ndazana, nta n'urambwira ngo afite ubutumwa bw'u Burundi aza butambutse. Oya, rero niyo mpamvu nge mbazwa ibyanjye. Izo TV zindi no comment, ntabwo ari byo binzinduye. Sorry. Nukuvuga rero CNDD-FDD, Farawo kwitegura Imana kwe yafashe ingabo zishyira ku mipaka, zishyira mu bibuga by'amafarashi n'imikogote n'ahandi hose abona akanya Satani yakinjirira anyuze muri Musa. Kuri Farawo Mose yari shitani, ariko nanone Farawo yari shitani kuri Musa. Farawo rero yiteguye kuri burwana intambara ihambaye n'Imana y'Abayahudi, ntiyabimenya ahubwo haza ibikeri. Ngahibaze nayo kwitegura intambara, ukarunda ingabo ku mipaka, ugategura igisirikare cyose noneho kikaryamira amajanja, ntikiryama umukondorazo sakaneva, ukajya kubona ukabona haje inda, uragwana n'inda gute? Ntabwo ibyo bishoboka. Ukajya kubona ukabona amazi yose abaye amaraso, ibyo ntibishoboka. Ukajya kubona ukabona mu gihugu ifura zose zibyutse zapfuye. None se aba imbonera kuri n'abakenyera rugamba, aba bantu bari burinde igihugu, barinda ukuboko kw'Imana bakubuza kwinjira mu Burundi. Ngiye nimundeke mvuge yenda ndaje mbandanye. Izi mbonera kure n'abakenyera rugamba, aba bantu bari burinde Imana kugira ngo idakuraho neva. Ibyo bintu birashoboka. Nakuka
ni ukuvuga konegisiyo y'ijuru n'isi ni Yesu, ni Alpha na Omega. Esitarasiyo y'Uburundi iri mu ijuru, ibyo bakupye nta muntu ujya ubikopora. Ntabwo rero Uburundi bushobora kwitegura ngo guhangana no kwitegura ngo hatagira ngo ikiba, oya. Natwe mu butumwa twanatambukije igihe cy'ikigongwe, igihe cy'impuhwe, ejo ubutumwa Imana yampaye yari yambwiye ngo ibyo biraheze, ibyo birarangiye. Ngira ngo uyu munsi wa none rero ushobora kuba yenda utanabwumvise, ariko ejo ubu ntaho kwihanira hahari. Kwihana kwabo yakiza ubugingo bwe, ariko ntibakihana ngo bagumane ingoma. Icyo rwose no comment. Ntago bakihana ngo bagume ku butegetsi, ntibakihana ngo bagumane ingoma. Gutsinda Imana rero no kwihana. Uwihana nureka. None niki sendi de defu de ditakoze? Nta na kimwe. Niki yabitaragerageje ngo ikore ibintu bijye mu murongo? Nta na kimwe. Ibyo yakoze nibyo ishoboye, ibyo yakoze nibyizi. Kandi nimumbwire muri aka karere turimo ukuyemo Somalia na Sudani, ni ikihe gihugu kindi kiri mu kavuyo n'akajagari mu bibazo nk'ibyo Burundi? Bivuze iki? Bisobanuye iki rero? Hano harimo umugambi wa shitani, ariko harimo n'uw'Imana. No muri ubu butumwa dutambutsa ngira ngo twaba turi gusobanura ibyo bintu ko ari bibiri. Shitani buniri mu kazi iri gukora rwose, n'ibikorwa byayo bikagaragara, ariko imbere turaza kubona ibikorwa by'Uhoraho n'ingabo ze. Nkuko na Yesu ntabwo Yesu yigeze avuga ngo none uyu musirikare yaje ryari impande yanjye. Agiye kubona uruhande rwe hahagaze umusoda uje kumutabara no kufutabara no kuba umugaba w'ingaba z'Uwiteka, umugaba mukuru w'ingabo z'Uwiteka. None Yesu biriya bintu yarazi igihe byabereye. Aha muri kumbwira ngo babyumvishije ngo baripanga, bananiwe kwipanga mbere, cyangwa se basi nanone nimumbwire ikintu nibura Evariste Ndayishimiye muzamwibukiraho kuvaho ko yavuyeho birumvikana. Of course ngira ngo ibyo ntawe ubiharira n'umurundi, uretse kutari kuvuga, uretse ko munyihorera, n'abasoda n'abapolisi uretse ko munyihorera, kandi nibyo kubw'umutekano wanyu. Ntabwo ari ngombwa ko munandika muri komenti, ariko umushyashya kande subscribe cyangwa se saboni, noneho we bishobokeye ukande like, n'uwo bishobokeye akore komenti. Ni byiza atanga igitekerezo cye. Nimumbarire mumbwize ukuri, ni iki kintu Reverend Kuriyo na Neva na Angelique Ndayishimiye muri ibikorwa bakoze ntabwo biri ku rwego mpuzamahanga ngo bibonekere abandi bantu, noneho twe tubipublicity. Nk'ubu nababwiye ko nyine icyubahiro Petero Nkurunziza yubatse perezidansi. Uko byagenda kose ni igikorwa cyiza utasibanganya, kandi cyiza kweri. Ariko uyu munsi wa none uvuze ngo umusanzu wa Neva mu kiringo cye hibonekeje igiturire cyishi, hibonekeje ibisa n'amakomedi no gutwenga no gutwenza hamwe, ndetse n'umupfasoni wiwe. Aba babyeyi rero ngira ngo biragoye ko muza kumbwira, hagira umurundi umbwira ati ngewe mushyira kuri sitati yanjye profile, jamais. Muhamushyira muri gusubiramo ibintu yavuze bitwengeje. Ntabwo njya mbabona mugaragaza perezida wanyu ko ari indashyikirwa, ariko kumuburana muramuburana, bamwe na bamwe mujya mumpamagara, kandi ni byiza nabyo. Biba bigaragaza ko nyine umuntu ari muzima. Yesu Kristo nashimwe cyane. Rero hano rero uyu mushyitsi, mvuze iminota myinshi, uyu mushyitsi waje mu gihugu cy'u Burundi ni umushyitsi uri bwakirwe we agasubira inyuma nta n'ingorane yindi ibaye. Ariko namara gushyika i Vatikani mu Butaliyani, ibizibonekeza ni kwa kuboko Yesu yavuze, ni rya jambo Yesu yavuze. Bizaba bibi kugeza ubwo abantu banavuga bati n'ibyo yubatse n'imishinga bagiyemo ni mu bisenyi.
nta kamaro kabo, bizaba bibi bizunyuka kurushaho, bizaba kaga biba kangare bizunyuka kurushaho, kubera ko uyaje nk'ikimenyetso, uyakoreshejwe nk'ikimenyetso. Ngira ngo mu busanzwe nta nubwo abarundi bari kubihagarika ngo bamubuze kuza. Aho izavukira icyo wakora cyose iravuka, kandi uko wabigenza kose, aho umwana aza kuvukira arahavukira, aho aza gupfira arahapfira, ntacyo wakora rero na kimwe. Ibi birori rero byo kumwakira n'iyi minsi mikuru yo kumwakira nk'uko nabibabwiye, bazaririmba, bazasenga, bazaninahaza, bazatazira, kandi nibyo n'ibisanzwe, ariko ntabwo bazi ikibyihishe inyuma. Aba bose mwabonye bari muri iriya protokole, ni ikimenyetso kikiri kuzura. Ni yandi ijya kuvuka ikabanza ikamena utuntu naka, ni yandi ijya kuvuka ukabona umubyeyi agize uku, arongeye agize uku, agize uku, akasuku, imvuka, inda y'imvuka. Nuko nyine iyi nayo byari ngombwa ko ivuka binyuze muri ubu buryo mwabibonyemo cyangwa se muri kubirebamo. Harimo abantu bagomba gukoreshwa muri urwo rugendo, kuko na Yesu kugira ngo abahambwe, Yuda yarakoreshejwe kandi akoreshwa avuye mu bigishwa. Ngira ngo rero nibi bisa n'ibyo, harimo abantu mugomba kubyina, abandi mugasenga, abandi mukaninahaza, harimo n'abasengeye urugendo rwe, harimo n'abashimiye Imana urugendo rwe, harimo n'ababiboneyemo akazi, abadekuye aho muziyakirira, izi ntore zahoze zihamiriza cyangwa zibyina zahembwe, harimo ababiboneyemo n'umugati. Noneho rero ariko ibyo byose bihatse iki, bivuze iki, bisobanuye iki? Ubwuzure cyangwa ukuzura kw'Imana mu ijambo Imana yavuze, kuzura nyine ubu kuzuye, kumwakira kwanyu, gusubira inyuma mukamuherekeza kwanyu, agashyika i Vatikani agatanga mesaje kuri Neva, ndashyitse amahoro, mwarakoze, c'est fini, mu gifaransa cyishe, nawe numvise anavuga France. Sasa rero mwebwe koko ari mwebwe Satani yamaze gusabiriza ngo ashyire ku rutaro, ni mwebwe murinjira muri iyo connection, muri uwo murongo, muri iyo nzira yo guhangana n'umwanzi se kiba ari we Shetani. Koko ubu Satani we yamaze gusaba umwana w'intama w'Imana, ari bwo Burundi. Dayimoni yamaze kwinjira, yaratagitinze, tagete zose zirimo, kandi Yesu yarabiritse ngo bibe nyine. Noneho rero hano hari abantu buzuye icyoba, ntacyo wabikoraho, wagira ubwoba utabugira. Icyiza ahubwo ishyire mu mahoro utuze. Harimo abantu nanone bavuga batasha, uruba rurabaye. Kandi koko buriya nubwo umuntu adapfa ngo abimenye ko ari bupfe saa sita, ariko urupfu iyo ruje ugwiyumvamo, ibimenyetso byarwo urabibona. Nubwo umuntu ngo ntawe uyoberwa umwibye, ahubwo ayoberwaho amuhishe. Ni umugani w'ikirundi niba atari uw'ikinyarwanda. Na hano rero dufite abantu bari kwihumuriza, bakumva ko ikirere atari cyiza, bakimotereza, bakumva ko imbere atari heza, ariko nta gisubizo bafite, ntibazi ngo barakata berekeza he, ntibazi ngo biragenda gute. Hano harimo abantu nyine babuze iyo bava n'iyo bajya, ibintu byagoye cyane. Mbisubiyemo, nkunda kuvuga ibintu ngewe nakemanga nkasubiramo. Nta hantu ho guhungira hahari mu Burundi. Nabwiye abantu ngo gumaho uri ingendo uzihorere, hagararaho uri amabizinesi atandukanye, utenyenye ubisengera. Abari kwinjira mugende porepore, mwende porepore. Abari gusohoka mwende porepore. Hano isaha ku isaha, kuko uhoraho ntashobora kukubwira ngo maridi ngo iki kizaba, ngo merekeredi ngo nakazapfa. Iyo akubwiye uri mu mavuta yo gusenga, si uko nabyo atabikora ngo akubwire isaha n'isegonda, ahubwo kwizera kwacu n'imisengere yacu ntidushobora kuzamuka ngo dushyike aho Imana ishaka, ku buryo itwibira ibanga rya buri kimwe cyose. Ni ukwihumuriza, ugakurura ikirere, ukumva ko imbere mu kwezi naka haraca uwambaye. Ibyo bintu bikagenda uko.
noneho rero n'Uburundi, abarundi benshi ubu bamwe barasenga, mufite amakuru, abandi Imana irabongorera mu nzozi, mufite amakuru, abandi Imana irababwira mwitiro nibyo, abandi mwijwa, abandi mwijambo, mufite amakuru nibyo. Ibi bibazo by'umuriro ntabwo biri bukemuke, nubwo bakora iki ntabwo biri bukemuke. Ibibazo by'amazi ntabwo biri bukemuke. Kandi inama nakugira abafite amatuwareti yo mu nzu, bafite amabizinesi, ibyo bintu itegure ko bigomba guhagarara, kuko nta kajagari Imana yavuze kagomba kwibonekeza, ni umuyaga ugomba guhuha Imana yavuze bigomba kwibonekeza. Hano se niki muri buhagarike? Niki mwahagarika? Niki cyo guhagarara gihari? Nta na kimwe. Ahubwo ikintu gihari ni icyo guhagarara ku munara wawe. Nzahagarara ku munara wanjye maze ndindire numva icyambwira. Nzahagarara ku munara wanjye maze ndindire numva icyambwira. Nzahagarara ku munara wanjye maze ndindire numva icyambwira. Mu busanzwe amasengesho meza arimika, amasengesho meza arimura. Umurongo mwiza w'umuhanuzi, hano mpamya ko sinishimiye ko mwankurikira n'umwana w'umuhanuzi mwivuga butumwa ndimo, mu butumwa ndi gutangaza. Nishimiye ko Uhoraho yafasha mukankurikira, ndi umuhanuzi utumwe kurangurura ngo mbwire ihanga ry'Uwiteka nyobowe n'Umwuka Wera. Mu masengesho y'amezi 3 turimo hagombaga n'ibi kwibonekeza kuko byarasengewe, kandi ndumwe Uhoraho yahagurukije kwimika Dawidi. Ndumwe Uhoraho yambwiye ngo nisenge cyane, sengera iki gihugu cy'u Burundi, sengere Burkina Faso, sengera Afurika, Uganda, Kenya, Rwanda, Kongo. Ibyo bihugu byose bitegerezwa kuzaba ibihugu ntashyikirwa, biteye imbere rwose ku rwego mpuzamahanga. Ndumwe Uhoraho yahagurukije ambwira abaperezida bazavaho, ambwira abaperezida bazakomeza, ambwira abaperezida abo yishimira, abo yashyizeho mu nyungu zo kugira ngo abene gihugu muvemo ibyo Uhoraho agomba ko muvamo uko nyene. Donc mfite ubutumwa bwinshi n'umurongo mwinshi cyangwa muremure ndi kugenderaho, ariko mpabwa n'Imana. Ntabwo ari ibintu ngewe ubwanjye planinga ngo pange. Nubwo wa planinga, ntabwo wa planinga kila siku kila segonda kila munota, oya. Ahubwo muririmbyi yaravuze ngo abana b'Imana n'abama bayisenga. Aye turahiriwe, egome turahiriwe. Ngira ngo rero Uburundi mu ntara 10 na zingahe zose, by'umwihariko hano harimo n'intara zizababara cyane nk'intara ya Bujumbura, nk'intara ya Gitega. Nubwo izi ntara zose uko muzibona, nta ntara n'imwe neva yateje imbere, ariko nta niyo yateje inyuma. Ubundi ntuza uyu Muhisi Pierre Nkurunziza, Ingozi nibura yari yagiye ku Mwumba aho avuka, uhereye hariya Ngozi arayizamura. Ngira ngo n'amashanyarazi mufite cyangwa se umuyaga nkuba Regideso muri kugendera kuri bikeya yagiye yubaka. We ndi intara ya Ngozi yayitayeho nk'intara avukamo. Neva we rero Gitega, neva nta ntara n'imwe rwose yigeze ahagararana nayo ngo ayiteze imbere, kandi rwose abarundi baranamukunda cyane. Ariko Mana Nyagasani, byagoranye nyine aho nyine bamubuzeho icyo bamushakagaho. Ni nka kumwe Yesu nawe yageze ku musokomoni cyangwa umutini, habona ubwiza bwawo n'ibindi byose, ariko ngo awuburaho iki? Imbuto. Neva rwose ni umugabo ushinguye muremure, ni generali, ni perezida, ni Sebarundi, nibyo rwose. Ariko ko Imana itamuramburiye ukuboko ngo yubake biriya na biriya, akore biriya na biriya, Satani niho yatereye. Ngira ngo rero nigarukiye aho, intara zigomba kuba rero ziri mu kaga no mu kangaratete ni igihugu cyose. Intara zose zizababazwa, kandi izindi ziri kubabazwa. Intara zose ziri mu bihe bibi no mu buzima bubi, ndetse rwose nk'abantu bari mu gisagara mwe, umuntu uri gupanga inzu ya menshi ufite ibibazo, umuntu uri gutegura imishinga iremereye ufite ibibazo, nta mafaranga cyangwa se nta mahera. Nge ndi wowe natenyenya nkigengesera nkitwara buke,
nkategereza uyu muyaga ukabanza ukarangira, uyu muyaga ukabanza ugatambuka. Donc uyu muyaga utaratambuka ni ikibazo gikomeye cyane. Rero abarundi n'abarundikazi, abari hanze bafite ubutumwa bwo gutaha, abari mu gihugu bafite ubutumwa bwo kwakira abari hanze, abandi bafite ubutumwa bwo kutabakira. Abarundi bari mu gihugu bafite ubutumwa bw'uko ishyamba atari ryeru. Nababwiye ko ingabo z'u Burundi zigiye gutaha, noneho ubu byunyutse. Andi makuru ngira ngo mwagiye mubona yo saa y'Imana yampaye nuko mama 23 nayo yatangaje ko Bujumbura ishobora kuba mu ntambara. Kandi ngira ngo uriya mutwe ntabwo n'abantu baciye ubwenge, n'abantu batakora comedy, ni umutwe uvuga ibintu biri seriye, ntabwo ari ururimi runyerera. Oya, nibavuga ikintu ujye ucyumviriza unakeba aho batangiriye n'aho bageze. Mama 23 ivuga ikintu ubwiri bushyire mu bikorwa. Niwumva yatangiye kuvuga ikintu ubwo cyitegure. Bamwe rero bakavuga bati mama 23 igiye kurasa Bujumbura, ngira ngo ni naho hadutse ko ibintu bimwe na bimwe byimurirwa Igitega. Bimwe byagiye 2015, ibindi bigiye 2025. Donc byose ni ukwikanga intambara, kwikanga gutembagazwa k'ubutegetsi bwa Generali Evariste Ndayishimiye, cyangwa se gutembagara kw'abadede. Ibyo byose rero nta gihumurije kirimo, byose ni ibintu bigoye biteye ubwoba. Nayo mpamvu yenda twebwe se bigorana ko umuntu yagukunda kukuhanura ibintu yenda bidasamaje ngo bimuhimbare bimunezeze. Ni ubutumwa nyine umuntu yumva akabwumva ndetse yagabanyije volume. Bene ubu butumwa niko bigenda, ugabanya volume kugira ngo bitagukururira karambaraye ahasha. Ntago biba byoroshye kwera. Rero nkusabiye umugisha muri iri jambo no muri ubu butumwa, dufite Imana itari Bayali, itari Dagoni, itari Ashera, ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Kandi iyi Mana ntabwo ari ngombwa ngo barize ntibize, muri bagufi muri barebare, muri abahutu muri abatutsi. Oya, Imana ishobora bingahe byose, iri hejuru ya byose. Niyo yasezeraniye u Burundi, ni nayo yagusezeraniye. None niyo igiye gukora n'ibitangaza, ikabohora cyangwa igatabara. Nta muntu n'umwe mbabwiza ukuri dukuye inkoni ku gishyitsi, nta muntu n'umwe wari gucungura u Burundi. Ninde wabwitangira ngo asubire mu ibarabara? Ninde wabwitangira ngo ajye guhangana na Neva? Hakorwa iki ngo habuze umuntu n'umwe mu bimenyetso bigifatanyije ngo hamanuka intare yo mu muryango wa Yuda? Uyu munsi u Burundi nabwo bwari bwabuze uwabukura mu mazi abira, bwari bwabuze umuntu wabutabara, bwari bugeza iyo umwana arira nyina ntiyumve. None umucunguzi n'uwabubambiwe Yesu Kristo niwe ubumanukiye. Nawe rero dusengana, nawe turirimbana, nawe dusangira iteraniro, nkwifurije ko mu izina rya Yesu Kristo muri iyi minsi dusigaranye, haleluya, niba hari icyifuzo ufite upfukame wizere. Turi mu gihe cyo gusubizwa, ntabwo ari igihe cyo kudasubizwa. Oya, yewe ndasenga, ntabwo dusubizwa mu kazoza, turi mu gihe cyo gusubizwa. Nta nubwo ari ngombwa ko nkurambikaho ibiganza. Oya, ubwo ni ngombwa ko wizera uwantumye, ukizera Data na Mwana n'Umwuka Wera. Turi mu gihe cyo kugira gute? Cyo gusubizwa. Iminsi ngira ngo 26 isigaye, izere, iringire ko muri iyi minsi wakakira igitangaza. Mu byo wasengeye, mu byo wiyiririje ubusa, mu byo Imana yakubwiye, mu byo umaze iminsi upfukamye wizeye, nanjye ndagusengera nisengera. Ndetse tugiye kongeramo indi minota yo kubwiriza no kwigisha mu butumwa bwiza. Niba ubyishimiye uze gukora like kandi unaduhe icyo gitekerezo kubyishimiye. Uhoraho aguhe umugisha. Ndagushimiye Mwami Yesu, watangiranye natwe usozanyije natwe, umwigisha n'umwigishwa tugabanire imbere yawe. Twumvikanishaga ko kuza k'uyu mushyitsi no gusubirayo kwe ikimenyetso wari waragambiriye ku Burundi kirarangiye, ahubwo hatangiye intego yawe n'umugambi wawe gushyira mu bikorwa.
none rero ubane n'imitima yacu n'ubwenge n'ubugingo, utuzigame, dutwikirize amababa yawe, mu izina ry'umunyanazareti iteka ryose, amen. Turagukunda, mugire ibihe byiza. Ciao ciao, shalom shalom.